Sinari kubiki. Nyine ntacyo, kuko nakubazaga. Ni uko wambazaga uje uri mu biki aha ngaha? Arimo gukorera tuno turonji. Ubu se ntabwo ngufasha? Iki papa? Uje ibi ni ibiki biri hano? Ibi ni ibiki biri hano? Wambwiye ngo iki? Umva rero ukuntu byagenze. Mama yabyutse ampa ibiryo mu gitondo, none ampaye ibiryo birangira inzoka zinduye. Ariko iyi nzoka, iyi nzoka, iyi nzoka, iyi nzoka kitakubagaho mbere, kuva na mbere hose. Ukuntu mba nkukumbuye papa we. Urangumbuye? Ii, Nibyo wangoreye. By'ibiki papa? Ubwo wambesheje agaciro. Kahese. Ubwo wambesheje icubahiro, umuntu nari nitezeho ko kazanyambika ingofero. Ni iki cyabaye? Ibi nibyo nyituye. Ese papa nawe rwose, none habaye iki? Habaye iki? Ii, Habaye iki? Yego, niki cyabaye papa nawe? Uriyemeza akaguru urakamanitse, ukamanikiye mu gitanda. Gitanda? Mwese iyo ndyamye sindyamisha urubavu, wari ukangeneye namanika akaguru hejuru. Umva, ntunyigiraho umuntu ndakwiyamye urukumva. Iki papa nawe rwose. Ntiwongera kumvugiramo, urukunyuze. Uje uri kuruka ahangaha, byagenze gute? Ni mama uba wampaye ibiryo nta bishyushya mu gitondo. Mu gitondo hari ibiryo? Byari bihari. Bwaje kureba hirya uri kuzima. Mama, byari bihari, ariko byari bihari, uza kubaza na mama. Ye muko ubaye umugore. Ntabwo ndi umugore, ndi umukobwa wawe. Udashitse. Oya, ariko nawe. Uru rugo rujya kurutungamo abagore babiri. Oya se papa, ariko bagore babiri se sinzashaka nkaba umugore? Uzashaka nde? Hari umuntu dukundana. Akamana, akamana, ndumirwa. Umva rero, maze nkubwize ukuri. Urava hano umbwije ukuri ibintu biri gutuma uruhu. Ni ibiryo bikonje, nta kindi ariko. Ndavuze ngo ziba, ndavuze ngo mbwira ngo Papa, ariko reka. Bigenze gute? Mbaza mama basi, njyewe ndarengana. Niko se niwe uje urukuruka? Nzaba mbishyushya basi cyambireke. Ubwo wabaye nk'ikidomoro. Ya. Nawe uganiriye nabi papa. Cifashe, ndavuze ngo mbwira ukantu cyagenze gute. Ninde waguteye inda? Nta nda mfite, reba ndumva. Ninde? Ntayo mfite, Ndavuze reba. ngo mbwira uwo. Papa, mbabarira hasi, reka nicare gusaba imbabazi. Bwira. Bwira. Mbwira vuba, ndavuze ngo mbwira vuba. Reka nkubwire. Bwira Urumva? vuba. Reka nkubwire. Mbwira vuba. Reka Mungu twakundanaga. Mbwira vuba, mwakundana. Arangije none, arangije we. Mbwira vuba, ndavuze. Papa, uri kunnikanye. Babaye we, uri kunnika papa we. Mbagazeho ndumirwa. Nta nicyo nzongera, mama yanyica we. Papa, ukuri pe. Va mu maso. Uretse gato, uretse gato. Ariko muko ntabwo urasoza igihe wahereye, abana banjye bagiye kuva ku ishuri utararangiza iyi mirimo. Umva, urinda ugira vuba, ugira vuba iki? Tekereza, tekereza ahantu uragukuye epfiriya. Rero itako rimaze kuba itako, itama ni itama, ibuno ni ibuno. Ngo mu cyumva, impamvu ni iyi? Reba ukuntu uba wigize, ubundi urukundo ukwiriye gukora umeze. So nta kuntu natakora, njye nakoze mbese sinjye nagira. Umva nkubwire, umva nkubwire, ubanze wumve neza. Nureba nawe utisubiyeho, umva, nzagusubiza piriya ku mwondo, wibuke ukuntu nakuzanye umeze. Urumva neza? None se ubu ni gute mba natakoze? Ariko mama, mugira ngo umuntu akore nk'ubu ngubu ibintu byose mba nakoze. Ibiki? Reba aho amasaha ageze. Ntabwo muzi, muba muzi yuko umuntu azajya akora ukuntu ubu ngubu nta n'ukuntu mba, nta n'ubwo mba naruhutse. Reba mba. Uribuka ahantu nagukuye? Urahibuka? Maze iminsi numva ngo ugendera mu gakungu. Mfite ikibazo cy'uko ushobora kuzatwara inda muri uru rugo n'abana banjye batarigeze bazitwara. Utekereze ahantu nagukuye. Uranyumva? Ndakumva. Umva. Rwose ndakumva. Nzahita nkwirukana. Icyo nkeneye ni uko ureka agakungu, ukamenya inshingano z'icyakuzana. Bariya abantu, ako gakungu, abantu babikubwira rwose baba bagira ngo baniranye nawe. Reba ukuntu wambaye mu gitondo, ndakubura. Wambara gutya Urinyabya. icyo Reba aho amasaha bageze. Wowe ikintu ukwiriye gukora ni uko ukwiriye kwitangira akazi. kandi ukagakorera ku gihe, urumva neza? Kubera yuko abantu nabo bakujya mu matwi bakakubeshya, kubera yuko baba babona rero ubu se nunyirukana bizagenda bite? Nzakwirukana nshaka undi, icyo nshaka ni ukwihinduka. Okay, sawa, noneho reka ngo twumvikane mabuja. Dore rero nta kintu nadakora, ngiye ibintu byose byanjye mbishyira ku murongo, ariko bari abantu b'abaturanyi nibo namenye ko bari kungambanira. Ndaza kuzareba impinduka. Basigaye babona Uranyumva ameze neza? neza, basigaye babona ameze neza. Wamfashe nkikiri muto imbere, umubyeyi mwiza pe. Byose murabimenya ko usanga akenshi mugenda mubyibagirwa. Okay. Ariko mabuja Mabuja kameze gate? Rwose umugabo wanjye byagenze gute none? Nta nubwo nzakwirukana, ahubwo mbwira byagenze gute. Ndikora utuntu icyagiye uri twagiye mu masengesho. Yego, ndabyibuka, Urabyibuka? ndabyibuka. Bose yaraje afungura gate neza, yaraje bajya mu nzu, none ndamaze ati arambwira ati ngo ngumva se ngo tantine ngo nzanira amazi uzanire umushyitsi. Ndavuga ngo uyu nguyu umenye yuko ari shangazi w'aba bana. Wowe uzajya umukurikiranira, urumva? Ngiye rwose, ndabizi mpamvu ahubwo ushaka no mu mayobera umushahara. Uzakurikiranira kukongeza nzakongeza, no kukwirukana se nzakwirukana, kandi ukomeze ukore imirimo yawe neza, sibyo? Ego mpamvu rwose. Sibyo? Umva byose umva umugabo none. Erega buriya ngucyane ntabwo ukurikiranira, nibinaba ngombwa uzafatira telefone n'amashusho, sibyo? Ahubwo mfite taje. Ngaho gira vuba, gira vuba. Sawa, kanze njye no kwenda n'abana ariko ndarikoze nzajya mbere. Ibintu numva ngo birakize bidafasha abana bahuye n'ubuzima bw'inkange, ubwo byavuga ngo bimaze iki? Ingegera ziragwira. Ese nk'ubu ko numva ngo baha ubumuntu, ubwo nk'ubu ubumuntu banyereka ni ubuhera? Ngize ngo waje nk'igisore kikambyina ngo kinyere ibiceri, sinakwemera, sinkakihereza, ashaka kikanirinda nkayikuraho. Ko ntari bitu ntari Imana ibizi ibyanjye, ariko naba umuntu mbona numva ngo habaho ubumuntu bw'abantu banyura kuri iyi mihanda, ntabwo baba bari kumbonara. Ingegera ziragwira. Jesus Christ. Hi. Ça va? Uramaze iki Imana? Umaze. I'm okay. Ikinyarwanda ariko utari umunyarwanda. Umeze neza? Ya, meze neza. Mbese kuri hano? Ese icyo utabona ni iki? Ndi hano nyine, ushaka ko njye. Umeze neza? Ubundi gutuza kubona urahaze ni ukuza kunzanaho reneza mani mfite wakwihangana ukande. Wanyumva? Barunyumve basi umwana. Ya, ndi gukunda. Njyewe nyine ndi kutumva no kukubona hano, kandi ko nawe uri umukobwa mwiza. Ukaba wicaye hano ku nzira, actress ufite ibyo bintu. None ubwo ko ndi mwiza se, ko ndi mwiza nkaba numva ngo mu Rwanda ngo abamuha umuntu uri kumfasha iki? Ngo nawe uri umuntu. Okay, basi tuganire. Ngo mbwira utari kumfata. Ndakura nyine umbwira utari kunkora. Basi ngo ari iki kugira ngo ubone ko nanjye mfite umutima mwiza. Ngo mbwira ariko wirinde kunkora. Hagarara hano. Ngaho mbwira ibyo umbwira. Ngo basi nshaka kuganira nawe, urampa umwanya? Ese nta ndi gukunda? Ukora amatwi nakizamo ibintu ukora. Nakubwiye ngo ntumfate. Calm down. Please, wanyumvise? Ko twaganira bikagenda neza. Wambwira ko naguteze amatwi wambwira. Mbese kucyana ku muhanda. Kubwiye ngo umvugishe utari kunkora, ubundi wahagarara hariya Basi nta kibazo, kuri ibyo ushaka. Okay, ngaho mbwira. Basi ibyo tuza umbwira. tuganire. Mbwira ariko Uranyumva? Ah, ndi gukunda. Ngo reka nicyo tuganire. Hari ikibazo? Icara nawe, ariko wicare hano. Okay, nta kibazo ndahicara ushaka. None se nshaka ko tuganira, ntabwo nzi nanjye ntabwo nkuzi. Nanjye nicyo kibazo mfite, ko nakuzi nawe ukaba utanzi. Ubundi ikiguhuza nanjye ubundi ni iki? Ntabwo nyine hari nshaka kwicara tukaganira, nkumva ikibazo ufite, kuko njye ndi umuntu. None njye ndi igisimba? Ntabwo uri igisimba sheri, ariko dushobora kuganira ukambwira ikibazo ufite, hari ako nagufasha. None ikibazo mfite ntabwo uri kukibona. Ngo basi mbwira ikibazo ufite muri make, uncishije muri make. None se wowe muri make ushaka kumenya ntabwo uri kumva nasi. Njye ntabwo Mbese ikibazo kuba nicaye muri ibi byatsi se mw'iyi mifuka bari kubona ngiye binyora bishimishije. Ngenda byumva. None se Ntabwo nshaka kubona wicaye muri ibi byatsi, ejo hakaguza umwana w'umuhungu akaguhohotera. Wenda yamuhohotera akamara n'amafaranga nkabona icyo ndarira mwana. Mbabara nyumva. Njye nakufite ngo wimfashe kugira ngo uve hano hantu. Wanyumvise? Ikintu gisabwa se nicyo ushaka? Yego. Gisabwa kugira uva hano hantu nkaguhindurira ubuzima. None ukaba umukobwa mwiza. Gusa urampindurira ubuzima kandi nawe ubwawe ndi muri Range Rover yawe, ukagira umugabo mwiza, ugakora ubukwe. Ntabwo nshaka kwifuza ko waba ushaka kumindura ubuzima kandi nawe ndi kubona buhindurira. Aho ino njye nuko nanjye hano hepfo kwa anti wanjye. Okay. Njye nshaka kuguhindura amateka ubuzima bwawe. Mbese urampindura amateka, nturi papa, nturi mama, nturi musaza wanjye, nturi mukuru wanjye, ntacyo mpfana nawe, ushaka guhindura amateka yanjye gute? Ariko ndi umuntu kandi nararezwe, naratojwe, mfite umutima ugira ubumuntu unatekereza. Okay. Ngomba ikibazo cyose ushaka kumbaza ndakigusubiza upfe kutarengera. Nese basi wamfasha tukava hano hantu, nkakuvana muri izi nzira urimo, ukareka ayo matabi yose wirirwa abana. Ubwo se wowe nakwizera? Nyizera, ndi umuntu kandi mfite umutima wa kimuntu. Mani mwese ariko sibyo. Please wanyumvise, ntabwo mbishaka bino bintu. Mbabarira. Ariko wimbwira nabi, wimbwira nabi. Basaguka. Sibyo? Unyemera ko tugiye kujyana nta kibazo. Tugende nabi. Mbega utangirira nabi. Ntabwo wanyumvise, ntabwo ndi bukugire nabi. Tugende. Kandi wumva ko ndi mukuru wawe nta kibazo. Nizere ko utakiri aha ngaha. Ndahari. Ibyo twavuganye wabyumvishe ntabwo wabyumvishe. Mugabo mwiza, ni iki kigutera kurakara? Mugabo mwiza ubesha, umugabo mwiza gute? Twagiye tuvugisha ukuri. Siko nkunda ukaba wanga ubuzima bw'umwana wawe. Ntabwo nabikora. Ntabwo wabikora. Ndagukunda, ndagukunda. Njyewe nkumva nje ngubwize ukuri, sibyo? Sinakuzanye ngukunda. Sinakuzanye ngukunda. Ntushaka kugira ngo dutane? Byashobokaga. Ni ukuri njyewe mbanje ngubwize ukuri. Njyewe kabiri gatatu. Biriya bintu nibiramuka bibaye ngamenya ibisubizo cyo nakora. Ariko ndakubwiza ukuri ibintu bitari byo mugabo mwiza. Ariko ubundi iyo ndoro yitwi. Iyo ndoro yitwi. Babwize ukuri ukambwira ukuntu bihagaze. Ntadatwite. Ntabwo nabigurisha mugabo mwiza. Ntabwo nabigurisha. Uru rugo nagiye muri uyu mugore nazanye. Niza ni uwo kunye cyane. Nzabigenza. Bababwire ibi bintu ntabwo bishoboka. Oya cururuka. Kandi ushobora kubona ngo cururuka. Ndagukunda. Urumva naguhisha. Wamwishuka. Ntabwo ibintu wabigize. Ndabamusirimu. Ubwo umwana wanjye ubwo abaye gucopeye. Ibi bintu birasubirwamo. Buretse uraza kumbona, urambona. Mbega umugabo mana, umugabo utagira n'ubumuntu koko. Ubu noneho nzabimubwira ntereye he koko. Mbega umugabo utagira n'ubumuntu koko. Yababa we, mbonye bya none ndikira, ariko ejo sinzabiki. Yego, ndakumva madamu. Uri mu rugo? Ndi mu rugo, ndimo ndakora amasuka. Urabona abana bagiye bose, nta n'umwe uri hano. Ndimo ndakora. Akira. Akaberetse se urameza nta n'akantu no ku ntoki banza n'isuku ndimo ndayikora. Akaboko gafashe inkoni bari gufatira. Gafashe inkoni. Gafashe inkoni. Ubwo ntabwo ujya ubona ko nashaje madamu. Akira. Nakarabye se. Fatisha kariya gafashe inkoni ariko. Aka ngaka. Ako ngako. Ako si ibintu bikino numva. Dore cara hariya, uzi ibintu numva. Icara ariko niko nyirana uzi umwaka untuye nawe we n'uwe ugeze mu bigori usanga me amafaranga watanze yose gukoresha muri biriya bigori utuzuza ifumbire ushyiramo abahinzi habe n'iki kimwe. Noneho ngeze mu nzira ibyo bigori njye ntacyo bimbwiye, ngeze mu nzira maze abagore bagezeyo we bahita bambwira ngo umuhungu wanjye ni ikiremba, ngo umuhungu wanjye ni ikiremba. Uri kubitega amatwi? Ndakumva. Ngiye kukubaza ikibazo. Ubundi ibyo bintu urabizi? Uvuze ngo buretse uvuze ngo iki? Oya mva madamu. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo kureba kureba itonde itonde gato. Ariko bari bikigiye mu umuntu azabagira ute koko? Oyo we ako madamu ugira agasuzuguro abagore barabavuze. Ubundi umuhungu wanjye abaye ikiremba ibyo nibiki? Umva reka nkubwire. Ndakumva. Reka nkubaze. Yego. Ntabwo ukurikirana ubuzima bw'umuhungu wawe? Njyewe by'umuhungu wanjye kubanza kare mu rugo rwewe sibyo? Ndabizi ko yashatse umugore. Uracyabivuga. Ariko uracyabivuga. Zana ingofero madamu, zana ingofero. Zana ingofero. Nakubaha ariko njyewe kuba umuhungu wanjye narabaye akabarore ku gasozi. Umuhungu wanjye ni ikiremba. Ngo imyaka 7 ishize nta mwana. Ndacyagukunda. Amaye. Umva mugore we, umva. Ngenda tabaza. Ndavuze induru. Ni wowe uraba wimennye inda. Ngenda ndavuze induru. Ni wowe uraba wimennye inda. Ibyo umuhungu wanjye kwikiremba ntabyo nzi. Nje ntabyo nzi. Abantu bajya kumenya uba. Abantu bose bazi ko ari umugore wo mu bitaro. Atari umugore wo mu buriri. Uvuze ngo iki? Umugore wo mu bitabo atari umugore wo mu buriri. Uri kunyumva? None se ntabwo umwana wanjye arimo arabikora neza madamu? Kuki urimo kumbaza uri umugabo mu rugo? Ugomba gukurikirana ubuzima bw'umwana, ukamenya icyatumye amara imyaka 7 atabyara, ukamenya agahinda kagiye kwica uriya mu kazana, kugira ngo ewe ari nge abaturage batangira mu nzira babibwira. Ushinzwe iki? None reka mubaze madamu. None wowe ubwo ngubwo byo ukimara kubimenya wowe wabikozeho iki kuza kuneka? Genda umusaza ndesaziye mba nibereye hano mu rugo. None wowe wabimenye wabikozeho iki? Iki ubona garagaza nukuza unkubita. Uracyavuga ibyo ngibyo? Kubaka urugo. Umusaza yaje kutubaza ibiki? Ibyo yavuze byose se yabivuze ngo yaje kutubaza ibiki? Yavuze ngo cyo kwamwumvise. Ariko ahari warashaje wibagirwa ko wigeze kuba mutoya. Reka rankubwire. Nukomeza kunkubita baragufunga ndacyagucapa kugira ngo ibi ni iki by'umugore koko mana? Ubu ni ibiki by'umugore? Ndagukubwire buke udakurikirana amakuru y'umuhungu wawe. Ntega amatwi nyumve, ntega amatwi. Nkura agasuzuguro. Nubwo nshaje ntabwo wandenza amavi. Ntabwo wandenza amavi. Nibyo urimo kuvuga. Haguruka njye nkwereke. Ngaho haguruka. Wibeshe kongera ukankura. Haguruka niba ushaka gucika umugongo. Ntabwo wandenza amavi. Iby'umwana wanjye. Haguruka nkwereke. Iby'umwana wanjye. Bireke nzabyimenye. Kurikirana mbimenye. Rero sheri wanjye nizere ko mu rugo wahishe. Dore cyane ko nakunze nabonye wahakunze sundi wahakiriye. Nahakiriye neza nta kibazo, ahubwo ikibazo nari mfite famille yawe bazanyakira bate, ahubwo imiryango yanyu yose izabyakira gute? Ngiye kwiyakira nariyakiriye, ariko ikibazo kindi mfite ni famille yawe. Ibyo mu rugo byo ntubigireho ikibazo, ndabizi mu rugo ni abantu bumvikana cyane ko mama we nari nabimuganirijeho arabizi, nubwo atakuzi ariko nyine ndakeka azabifata neza, azakwishimira cyane ndabizi. Ntabwo mbizi, reka tuzategereze nyine dore ko azabyumva, ariko nyine njye mfite impungenge cyane cyane ariko. Ese nta kibazo ujya uhura nacyo hano mu rugo? Nta kibazo gihari, kimwe cyose mu gihe umugore ndumva nta kibazo. Umwanya munini mumara ndi mu kazi, nta muzuku uba wiriwe. Wowe ntuzajya ugira ikibazo hano mu rugo sibyo? Ibyo byihorere nta kibazo, ntukagire impungenge nawe. Jya ukora akazi wumva utuje nanjye wowe ntuzagira n'ikibazo, ntukagire ikibazo. Turamenyeranye, icyumweru ni kinini. So ndumva rero ko ibyo bintu bikenewe tukamenyana ahantu hose ku buryo ese ubu Amafaranga arahari. Rero sinzi impamvu wumva ko ibintu byose ari ejo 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 ejo. Wayi, kubera Sunyize, sunyize. Icyizere uri kugenda gitakaza. Ngenda gusezeranya. Oya chéri, wapi. Njyewe icyo nshaka ni icyo. Ejo bundi numvise uvugana na mama wawe gusaba serivisi ko ashaka kuza kugusura. Bipanze umuhamagare, cyangwa azi uyu munsi, cyangwa umupanze azaze undi munsi. Okay, urumva ari ikirori ntabwo cyaza mbere y'uko unamenyana n'ababyeyi. Ah chéri, ikirori kizaza famille yaraje mu rugo, si uri kubyumva? Rero bipanzwe bazi. Ntabyo. We namubeshye. Umva nyine chéri, ikintu nshaka, hanga ibyo bintu byo nari ndi kukubwira bya famille yawe ize. Nimara kuza tumenyane, nitumara kumenyana ibindi byose bizagenda biza gake gake. Kandi ndumva ibyo nkeneye ari ibyo ngibyo. Bipanga, ngiye muri salon, iminota 30 nibikoreshe nayitanza. Umugore ra ko nawe atangiye kunzanira ibibazo, amafaranga, amafaranga. Umva, cya gihe nyine tujya gusura Bwiza. Uravuga Bwiza. Suzi ko nyine namugiraga inama agiye gukuramo iriya nda. Shobora umwana. Iramubangamiye pe. Mutinya we. Iramubangamiye ni ukuri cyane. None we ni gute utavuga ko itamubangamiye? Ariko se reka nkubwire we, buriya kuvuga ngo Bwiza kuremo inda, biriya bintu n'ubu ngubu uracyabihagazeho? Cyane. Buri ko mumushyigikiye? Ndamushyigikiye. Shaka umwana mubi. Shaka nkubwire, sigaye nkureba nkumva ndagutinye. None se yikuyemo ko yakusubira ku ishuri agakomereza amasomo? Hanyuma se ayikuyemo ikamwita? Nta kintu izamutwara. Urabizi neza azayimukuriramo? Cyane. Umva, nubwo umujyana ku baganga. Reka nkubwire rero, ibyo uvuga ntabwo ubizi. Uzi yuko ushobora kumushuka kuriya, yayikuramo ikamugwa nabi, ugasanga nawe bikugizemo uruhare. Ariko se abaganga ko baba babizi, babizobereye? Hanyuma se reka nkubaze, uzamujyana mu baganga wa gakondo, uzamujyana kwa muganga, uzabigenza? Azajya kwa muganga nawe ari kubyumva. Afite imyaka ingahe? Umva, si byemewe kuyikuramo se? Nyine reka nkubaze, afite imyaka ingahe? Imyaka afite ntabwo nyitayeho. Azagira n'umugabo wese. Icyo nshaka ngewe yuko agomba gusubira uko yari ameze. Reka rero nkubwire, sibyo, muri iki gihe mama wawe ntabwo yakubyaye? Yarambyaye. Iyo atakubyara uba uri ku isi? None se reka nkubaze, iyo ayikuramo uba uriho? Niba ubuzima bwe noneho buri kujya mu Nyine ndakubaza, iyo ayikuramo uba uriho? Kubera icyo wumva ko ashaka kwica umuziranenge? Kuko ngewe yari afite umugabo. Reka nkubwire, ubwo yari ko yaramufite, wasanga yaranamuteye inda akanamushaka nyina. Uri kumva umwana nyine ushaka kubuza nyine amahirwe ye, wasanga azaba gitifu, wasanga azaba dogiteri, wasanga azaba meya, wasanga azaba iki. Ariko kubyara mugo uri kubyumva cyangwa ntabwo uri kubyumva? Okay, wigeze akubwira ko ashaka kuyikuramo? Rero nkubwire bazize Bwiza, twahura tutahura, umenye yuko nabashyigikiye. Ikindi, nuramuka umushitsi akayikuramo, nzabagezayo do, nzabagezayo. Mbese ko biba byemewe gute atazayikura? Nzabagezayo. Umwana ni umutware. Kubera icyo wundi uri kumushuka, ubifitemo ihe nyuma? Kugira ngo arega yikomeze amashuri. Okay, reka mbyemere, mu by'ukuri nayikuramo zungukira. Uri kumva umufitiye umunyezi kugira ngo nyine abe inkumi. Ese igihe yabaye umukumi ntabwo gihagije? Ariko umva, ariko kuba umugore uzi icyo ari cyo. Kuba umugore se mama wawe yataba umugore? Nta n'umugabo ufite. Mama wawe yataba umugore yari kukubyara. Reka nkubwire, twahura tutahura, uzaramuka umushyize akayikuramo, njye nawe tuzasiga. Akira. Genda nyine. Genda. Sha cyakora bene rubanda. Umva, reka nkubwire, azayikuramo. Nayo azakuramo. Agomba kuyikuramo, noneho reka tuzihure. Nzabagezayo. Ndakubwira ingene vyagenze. Makuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi rero ni meza, tugeze neza, turi aho nta kibazo pe. Usibye izuba. Akazuba kari hose. Akazuba kameze nabi, ushaka ahantu hose. Akazuba kameze nabi, ushaka ahantu kugama, ariko imvura yari iguye ntabwo yakomeje ngo yabiretse. Ibintu yatonyaga ariko wese umeze gute mu mabwire? Natwe turi aho. Bwiza ari aho. Papa Bwiza? Umeze neza mwese? Yego. Okay. Maze iminsi narabakumbuye cyane cyane. Twaganiriye cyane igihe cyo tubakiriza. Hari ji, amazi, hari akawayini. Nzanira ka serafani nta kibazo. Kamuzane. Karyoshye cyane. Rwose barakomeye. Turi aho tumeze neza, umutware n'abana bari aho bameze neza. Ariko mama sinzi ufite kumva naguhamagara. Twagize ikibazo cy'amanetiwake, ariko tumaze iminsi dufite ikibazo, ngiye gufite ikibazo cyane. Amakuru ugiye Bwiza? Ameze neza, umwana ameze neza, gusa nyine papa ntabwo arabyakira neza. Mwagiye no kumupimisha virusi itera sida kugira ngo murebe yuko umwana na mama we bameze neza? Yego, twarabikoze. Ni muzima, nta bwandu bwa virusi itera sida afite. Ni byiza, ni amahirwe. Ni amahirwe, ako kantu niko kanderanjaga muri njye, kumva nubwo nta mwanya mfite ariko mfite ishyaka n'umuhate wo kukubaza ko ibyo bintu baba barabikoze. Naho bijyanye no kuba papa we atari kubyakira, ni wowe uzabigiramo uruhare. Ugomba kujya wegera papa w'umwana, ukamugandukira, ukamuha keya, ukamuba hafi, kugira ngo umunsi azamenya ko umwana atwite bizakorohere kutagorana. Kubera ko buriya umugabo we afite keya ziri furu, ntabwo atinda ku mwana cyane. Imyitwarire y'umwana agomba. Yego, urakoze cyane. Komeza turyoherwe rwose, nakubeshye. Papa Bwiza yarabiketse, ari kubikeka buri gihe, ntabwo dusinzira. Ubwo rero nanjye naravuze ngo ntabwo wagumya guhisha umuntu se w'umwana nk'umugabo wanjye nk'umutware nkunda icyo kintu cy'uko umwana atwite. None naravuze nti rero kubera ko Bwiza abaruka buri kanya, twateka ibyo kurya akagira ikibazo. Reka rero nkubwire ukuntu uzabigenza. Urabona twebwe abamama ni twebwe dutegurira abana byo bashobora guha imbabazi, ni twe tubitegura. Ni ukuvuga wowe birasaba imyitwarire myiza cyane kuri papa Bwiza. Birimo biragusaba kumugandukira cyane, kumwubaha, kwifata neza ku bintu byose. Urabizi ko i Kigali abagabo bakunda ibintu bitatu: kurya neza, kwambara neza no kuryama neza. Ibyo bintu ugomba kubibamo neza, warangiza ugategura igihe cyiza cyo kuzabimubwira ari muri moto nziza. Kuko urabona inda ni ikintu umuntu adashobora guhisha, inda ni ikintu kigira ngo kikagaragara. Ntabwo rero twifite uzategura igihe cyiza cyo kubibwira papa Bwiza. Korana bwa bwenge bwose, uteka neza, imyambaro, isuku, buri kimwe cyose. Ibyo papa Bwiza akunda nicyo yanga urakizi cyane. Rero ugomba kwitambamo igitambo, ukora ibintu byiza kugira ngo utegure umutima papa Bwiza azabyakira. Papa Bwiza ariko umaze iminsi mbona agenda ahinduka, ushobora kuba ufite ikintu uri gukora. Ahantu k'akantu kabisa, ugendamo neza, wumva ndagukunze. Byiza cyane. Ni byiza kubera nawe namuguma, nanjye ndagerageza kandi uzi ko nsanzwe ngerageza kumwubaha no kumufata neza. Rero mama Bwiza, urabizi yuko ushize mvangana nakugira inama y'ukuntu tugomba kwitwara, abagore tugomba kujya twitwara ku bagabo kugira ngo rimwe na rimwe bagende bakira nk'ibintu biri mu rugo biba bidasanzwe. Kandi nawe wambwiye yuko uri kubigenza neza, umbwira yuko arimo kugenda ahinduka. For example, wari wambwiye uti akunda inzoga, akunda nk'inzoga yibonye mu rugo. Ugenda ubigenza neza, utaha kare, utegura utuntu twiza, amasalade, iki byose, inzoga akayisanga mu rugo, agataha kare, akagera gute. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ukomeze ubyitwaremo neza, ushake igihe cyiza kandi vuba, umubwire amakuru ya Bwiza, umubwire ko atwite, bitewe na mood n'ahantu ya situation umaze kumushyiramo, uburyo ishimishije. Nsigaye mbona nta kintu mbona, asigaye agenda atuje, bisigaye binshimishije Bwiza. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kuwa kane nzagaruka kukubaza, nizere ko nzasanga warahari mu nzira warabivuze. Sibyo? Urakoze cyane, ndagushimye cyane kandi muramushima. Imana ijye iguha umugisha ku nama uza kungira, kuza kutureba uko tumeze. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha, ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Merci beaucoup, urakoze. Kamugeze ku irembo. Ndagusuye rero, ndatashye. Urakoze. Ubwo naho kuwa kane Yego. Nzagaruka ndebe ukuntu bimeze neza, nizere ko ubyishyiramo neza. Cyane cyane. Sawa, bye. Reka mugeze ku irembo kandi urakoze cyane. Yego. Ndimo numva ukomanga, yari wowe? Witwa nde se? Nitwa Imbabazi. Ufite ikihe kibazo? Ikibazo nyine mfite, nari ngiye ahantu ababyeyi banjye bari bantumye, ngeze hariya hirya mpura nkabita nk'abambuzi, banyambura ibintu nyine nari mfite, harimo telefone, harimo imyambaro n'ibindi byinshi nyine. Nakuriye amakuru nyine, nasanze nyine bakorera nyine muri uwo mudugudu. Waba ubazi se? Mbazi amasura ariko ntabwo mbazi amazina. Iwanyu barabizi? Barabamenyesheje? Kuki se atari bo bizi? Ko ari bo bakuru bamenya nuko bampa ikibazo? Bangira inama nyine yo kuza nyine kubamenyesha nyine, kuko ari njyewe ufite ikibazo. Wambwira amazina? Amazina y'abo bagizi ba nabi ntabwo mbazi. Ni abagabo, ni abasore, ni abagore, ni bameze bate? Abonye hari n'abandi baragira ngo ni nk'abagore. Siporo nari ndi gukora, ndaza kuza kubabwira abanyesibo bashyiraho irondo, ngutumiye mu nama, ndaza gutangaza inama y'umudugudu, noneho wowe uzaze muri iyo nama y'umudugudu umfashe unyereke abo bantu, niba baba batarimo tuzashyiraho irondo ridufashe turebe uwo muntu, sibyo? Kandi ukomere, mumenye kwicungira ibintu byanyu, abatekamutwe babaye benshi. Ubwo ngenda ntegereze iyo nama. Genda utegereze iyo nama, inama y'umudugudu niza bazabikumenyesha, uzazemwo wumve. Okay, mpa nimero yawe. Cyangwa yareba wandika ngo nimero yanjye. Hari kuko nimero yawe ndayifite, ndaguhamagara nzamuhamagara mubaze. Cyiza cyane. Ngaho genda nkore raporo vuba vuba, ndahamagara abatwara sibo, kandi iyo nama uzabizanyemo ababyeyi bawe, sibyo? Murakoze. N'abo bandi bambuye ubabwire bazaza. Murakoze. Sawa, umuhanda mwiza. Mwana yanjye ejo bundi namubikiye ibanga, muzehe amaze kubimbaza injuro 3 zose rwose. Nawe nakibwira ngo kingo gifate n'agapapi kamwe kikanyogereze kikigira inguba ngo naninjize wese amadongo ngo nuko banyemereye ubwabo. Aje ndabivuga ndagatora mama bayinka akaririmbo ndimo yayindi yo ngundaga. Iyo yes ntamutekerezaga nderere so Mariya akangurura ikanyibutsa ko ariyo njaka bamusengeraga amadayimoni akamfata. Batoke waki ko kiba kimwe mwanya uko wagiye mu mayekuteri utanumva bimeze bite se? Ni ukuvuga ngo iki bimeze bite mwana? Bimeze neza ariko nyine ndari neza cyane siko mba ndi kukubwira ngo wozabe amasahani ndetse reba ngo amuzehe amaze kubaza injuro dore ubwira noneho bana baratwika umva injuri mubwira ati ndacamubwira ukuntu byagenze ndacamubwira ngo ni amanyama oya noneho byafashe indi ntera ya dada utavuga ko yabivumbuye utavuga ko yabivumbuye yenda ngo bivumbura aranyica wallahi uzi ko yendaga kumani kubivumbura uzi ikintu uzaza ukora papa nazazaza akabikubaza ujye ukomeza ubihakane sibyo nanjye naza kumwemerera yanakomeza mbihakane ujye ubihakana nabaze ibwereka ngo baza ko abaza ko sibyo ubu ndakubwiraga ngo ushobora none nyine sibyo ibintu bimaze kuba de trois babona nyine abimbajije gatatu ndi kumiriba we nta kintu cy'ubu uri kwibwira nyine nawe uzi utuntu tw'umwuga buno rwaba amaze kumenyera cyane umva nzakiraho 5 kuva kuri benerivari yanjye papa azanyishyurira kuyishuri nanjye nzakuraho yo bampaye mpite nkuzanira 5 biguhe n'ibyo bazaza gufasha n'aka gapfura urakunze ugiye kunkoresha nzabyoza ejo basa ubusima wanjye nababwira ngo uzabyoza ejo mbese murashaka iki? Ese wiririmba indaya murashaka iki? Umva ahubwo ikintu naje kukubwira papa atanamfatira umva nzaza mwongera 5 nyine weho ifunze 5 ukumva nyine nimugoroba urabubaye vanze dore bazanye urushushe kwa Kalisa nacyo reka njye papa ataza kubibona ko turimo kugambana noneho yatwica ndaza kuyakura ariko sinanguye nabi umva Gano mapapi dore kumwe. Reka mbe mbijyane. Woga jyane mbe ndoza na tuno dukosi. Ariko nawe nyine. Mugoroba bari gahunda. Dora. Umeze ute? Noneho icyanguriro. Wabonye sha urayoka. Umva umeze neza fresh. Ya. Amakuru y'iminsi shameze neza pe. Sha twari tuburanye. Umva cyane. Ariko urakeye cyane pe. Ntabwo ari cyane urabika. Umve se sha. Ubwo twagafashe. Tumeze neza nta kibazo. Amafaranga ku giti cyanjye ari kuboneka pe ntacyo nashinze Imana. Ariko hanze aha ngaha dore. Uzi ko hariho abantu babayeho nabi uranyibutsa. Ejo bundi nyine namanutse kanekereza ubuzima kabayeho nyine ku muhanda nshubije inyuma ndibuka ko ahantu Imana yawe kandi nzakuganirizaho yarabimbwiye numva ndababaye numva agahinda karanyishe ndavuga nti nk'umuntu nanjye Imana yabashije muri bintu turimo uwarariye ntamenya uwarariye cyane pe ariko hanze aha ngaha noneho ubukobwa buri aha hanze umva uzi ko buri kujya mu mezi imburagihe hari ako natambutseho mu kanya nje kugusura kicaye kigunze kameze nabi inzara ngo iri kukajya nyine tukaransobanura cyakora nyine nagasigiye cyane ndavuga ati ndabikugwanirizaho turebe nyine ko hari icyo twafasha nyine bariya bana bo mu muhanda nyine babayeho nabi baravuga ngo gira neza wicagira neza wisange ariko reka nkubwire ni uko abantu batabizi iyo ubukire bugiye kuza ntibwakura iyo bugiye kugenda ntabwo busezera iyo yabaga buri muntu wese yaraza ahazaza hiwe yakagira umuntu wese ushonje nabi ariko reka nkubwire tubitekerezo tugire icyo dufasha abantu barushye pe ni ukuri rwose. mbona abana bameze nabi, wamubona ukaba ari icyo washaka nanjye gufasha nagufasha njye nta kibazo, kuko njye Imana yangiriye neza kandi nakubibona. Uzi ko hari n'abavuye mu ishuri babuze ubushobozi, buriya ntabwo twashinga nyine nka gurupe ifasha bariya bana nyine cyane rwose twayishinga. Bariya batiga nk'imfubyi, Imana wari ku isi ifite ibibazo, isi ifite byinshi, ariko harabona aciye agahinda karanyica, ndibaza ko ngubu nanjye yabaga mbaye muri ubuzima banjye n'icyo bakagombye kuba cyane rwose. Imana isi reka ntawe umenya aho ubwira ageze. Sha ntamenya aho ubwira ageze pe, sha nababaye. Shamva byihorere pe, byihorere, reka byihorere, bireke umva se dukomeze cya kiganiro cyacu. Yego. Hari nyine muri uyu mwaka bitewe n'ibintu Imana yankoreye, numvaga ari nk'abantu b'icumi nshaka gushyirira mituweli. Zifashe ni wowe wanjye. Ni ukuri ko Imana bitewe n'ibintu Imana iba yaradukoreye tuba dukwiye gufasha, twarabinyuzemo. Ntubyibuka? Ntubyibuka? Twarabuze mituweli yo kwivuza. Wabiretse ariko yikorera agataro, uruhara rwarapfutse. Uribuka nanjye ndwara nkahera mu bitaro. Aha ngaha uribuka ukuntu hari nta musatsi wabagamo. Ndabyibuka. Nanjye nkurikije noneho ukuntu Imana yanteye. Niyo mpamvu Imana yanjye, niyo mpamvu tugomba gufata abantu. Hariya hirya haba abana ku muhanda, ngiye gufatamo abana nyine bashoboka, ubundi ndangize mbarihire ishuri bige. Cyane abo ubona uzashoborera kwishyura wabafata, Imana ntabwo itoranya ngo umugisha n'uyu. Reka reka, Imana yaraduhaye, Imana yaraduhaye. Yego yego. We, iya mwana, ko wicaye ku muhanda bite? Ubundi nkawe uri kumbaza ibyo, umuntu aba yifitiye ibibazo byamurenze, wagize ukaza umbwira gusa ni iki kiri kukubaza? Ubu yaragira ngo bazane wicaye ku muhanda. Nyine ni ukubona. Ihangane, none se byagenze twundi uciye ku muhanda wansobanurira? Sha byihorere, mba nifitiye ibibazo by'abantu bantesha umutwe ntamwe nibo nabi. Ntabwo ngutesha umutwe shiri, ntabwo nabikora, mbwira ngo ndagufasha. Ni ikibazo ufite ngugire inama nyine. Nanabikubwiye ntabwo wabivamo. Mfite ibibazo byinshi cyane. Ngabimbwire ibyo mbasha gukemura ndagufasha nta kibazo. Okay, urafasha ikijyanye n'iki? Ikibazo uri bumbwire ngo nkibashije ndagufasha, mbwira ariko. Ibibazo byinshi. Gabanya ihungabana umbwira ariko. Nta kazi mfite, umugabo yantanye umwana, banyirukanye mu nzu ntacyo kurya. Ubundi uri kumbaza icyo urafashije. Burya ihangane, ihangane ibyo ngibyo birakemuka. Reka kurira nyine, reka kurira wihangane. Ufite umwana w'imyaka ingahe? Mfite umwana w'amezi. Reka nkubwire. Hari umumama ntaguhuza nawe, hari umumama uri kuzana akagufasha nawe. Ari kubafasha. Oya humura, humura ari kubafasha. Naguhuza nama kuguhuza nawe, nakagushyira mu mubare w'abantu agiye gufasha. Akafasha. Aragufasha nta kibazo. Nose ari hehe? Naguhuza nawe, naguha nimero ye ngaho mukavuga. Oya nta telefone mfite. Namuguhamagarira nta kibazo, ihangane, ihangane ariko bizarangira. Ndaguhuza nawe azagufasha. Nyine tugenda. Genda nyine ujye kumunyereka. Tugere nta kibazo. Umwana wanjye arashonje. Tugende. Uracyabivuga? Umva. Birambabaje kuba ntabona umwuzukuru. Umva nkubwire madamu, iby'umwana wanjye byihorere nzasiba mbimenye. Ikindi cya kabiri, ntabwo ari uko nguko waza ubimbwira unkubita. Wowe niba waramaze kumenya abo bantu, izo mbabara z'abakobwa wazifasha ukazijyana muze mu buyobozi, ahasigaye ibintu bikamenyekana. Ahubwo reka nkubwize ukuri, icara hasi tubyumvikaneho. Ceceka, tuganire. Tuceceka, ngomba kubanza kubikubaza. Ni wowe twubakanye urugo tubyarana bariya bana. Ndabizi. Gasopo, ngambwira ukuntu icara hasi. Gasopo, nari naguha. Umva ndaguha. Nzamura haruguru, nzamura. Ngaho gira inyuma. Ngaho mbwira ukuntu urabigenza. Umva narakubwiye. Uyu munsi ni kuwa gatanu. Yego. Ngaho mbwira umwanzuro ufashe none. Umva nkubwire ukuntu ibintu bimeze. Tugiye kugenda tujyane, nitumara kujyana tumenye amakuru y'umwana neza koko ibyo uri kumbwira ari byo, kubera ko njye ibintu umbwiye ntabwo nari mbizi. Mba nibera ngaha niryamye sinza ntembera ngo ntarase byose ni wowe uzi ubinkuraho, ariko kubera ko utabasha kumvikana nanjye utamenya ko ndi umusaza ngo bigire icyo twaganira ukahita uza unkunkundagura, kuba rero mbimenye ikosore ntongeye kunkubita ndisaza batazanagufunga hejuru yawe. Urabyemera? Ndabyemera ko tuzajyana. Ndabyemera ko tuzajyana tukamenya amakuru. Byari mbwira nanone aha tugenda. Tuzajya kuwa mbere. Tuzajya kuwa mbere. Wimbwira kuwa mbere. Nzanajyayo gute kuwa mvune? Ngiye kugukanda. Ejo mu gitondo ni kuwa gatandatu. Dufatireho tugende. Ejo ni kuwa gatandatu. Yego. Uzana ngo urabyemera? Yego ndabyemera. Urabyemera? Ariko uwo ndi uranzi? Ndakunda madamu, uri umugore wanjye. Uranzi? Yego. Ubwo rero nariya amavubi ubwo bajya kuntagira mu nzira. Ejo urabyemera? Ndabyemera ko tuzajyana. Ejo urabyemera? Tuzajyana. Ngoce genda untegurire utuntu nirere ndashonje. Ibyawe ni ukuri ndashonje. Ewe ntiwibagirwa ndakagafiri kari mu isafuriya. Cyangwa arayo kariye. Ibyawe nakubwiye ko ari ukurya gusa. Genda ngo genda. Nakubwiye ko ibyawe ari indambi gusa. Ubu no kurya twabireka. Umuhungu wanjye ngo yabaye mu gihe kireba. Ubwo nahuye ni ibibazo. Aramvunaguye umugore nawe. Mwana bimeze gute? Meze neza mama. None se ko naherutse ujya kwa muyobozi byagenze gute? None muyobozi namubonye. Nuko? None yambwiye ngo nyine azamenyesha ngo inama ngo igiye guterana mu nyine mw'ino minsi. Ngo nzamubwire nyine nanjye nzayitabira. Wamubwije ukuri nawe nagutumye nawe nagutumye n'uburyo bakwambuye. Byose mama nabimubwiye. Nta na kimwe wibagiwe. Nuko se mukobwa wa byagenze gute? Yambwiye ngo ntahe ngo nyine bizakimukira muri iyo nama igiye kuza muri ino minsi. Nuko yakubwiye se ko nzaza njyenyine cyangwa nzazana papa wawe? Mwese nyine muzaza kubona papa. Okay mwana wa ejo tuzamamaga tumubwira ko tugushyigikiye, tumubwiye nawe twari twagutumye n'uburyo bakwambuye byose, tuzaza tuvugisha ukuri tukuri inyuma, ntugire ikibazo ni imfura yacu mwana wanjye. Uzabibona mwana wanjye, rega ubuyobozi bw'iki gihe bukoresha ukuri, nta ruswa ikiba mu buyobozi bw'iki gihe. Humura bazakurenganura. Yego mwana wanjye nkuri hafi pe. Usibye ikote na telefone bakwambuye, hari ibindi baba barakwambuye basi tuzagira ibyo dushingiraho. Mama, ubwiza ukuri nk'umwana wanjye. Nta kindi. Usibye ko nyine mama baranyandagaje ku gasozi, banyambitse ubusa mu baturage bose, mbese umuntu nkanjye nkicara hasi nkarira. None se mwana wa hari abantu bari bahari basi b'abatangabuhamya bazakubera abagabo, mbwiza ukuri tutazagurukana papa wawe tugasebera imbere. Njyewe ndabyemera, ariko se papa wawe asebeye imbere ya mudugudu koko, mbwiza ukuri hari abantu bari b'abatangabuhamya? Mama, hari abaturage benshi. Mwana wa humura, tukuri inyuma, turagushyigikiye, uri imfura yacu, uri umugisha Imana yaduhaye nk'umwana wacu w'imfura, tukuri inyuma tuzaguherekeza, ntugire ubwoba upfa kuba ufite abatangabuhamya kandi n'ababyeyi bawe tukuri inyuma, kandi ntugire ikibazo cy'ukuntu bakwandagaje, ubuyobozi buzakurenganura, ushyitse umutima hamwe, wihangane kandi wongere ugarure morale ya indi wahoranaga, wongere useke wishime, biriya byose bizasobanuka kuri uriya munsi. Si ibyo ngajya mu turimo ukore mukobwa wanjye, genda woze ibyombo urebe n'ibindi bintu ukora, uhite ushyiraho n'inkono, ndaje mu kanya ngufashe. Ukirirwa muri telefone wumva iki? Mami nawe usungiye kugira ngo njye. Yego. Uzitetesha kugeza ryari? Ese bikumva bizarangira amaso. Haka ibyana bya butura ko bana ya. Akwe ntukigira. Nakubwira ngo tunde terekana. Nakubwira kuzana tukwirekana. Ubona koko iyi telefone si banyemera uretse ko nta nubwo nanjye. kibazo wowe wumva ntacyo. Ntacyo, reka numve aho mukuru wawe ari, wenda namubwira akazanundereje agafumbire. Nta kibazo. Ndero zi ariko nawe jya ugabanya ubutesi. Simon, njyewe se ninateta ninde uzateta? Ndambwira mama. Ko ndiwe se wambaye neza? Nyine nari ngiye. Ugiye? Hari umuntu ugiye kureba hariya ruguru ku muhanda. Umuhanda uzawumanyura aho uburye. Mbese ubwo ndatinda mama? Uratinda? Ntabwo ninda. Wigeze umbwira ko urasaba kugenda? Ngombwa kubikubwira ko. Okay, kondisiyo natanze muri urugo ntabwo usizi. Usigeze ubimbwira. Bica mu gutwi bigahinguka inyuma y'ugutwi. Ntasigeze ubimbwira ariko se mama ubundi kujya kureba umuntu ni ikibazo. Dukuremo iyo myenda. Utundi inshuro eshanu ifumbire. Ifumbire si ubwo umuntu nkanjye nzahitunda ejo basi mu gitondo. Wese kutagiye reba isi bayigize kuri maba rero. Erega umwana ariko se kuki uyu mwana umushyigikira ngiye kuki ariko mama ibintu byose ni byo ureba ariko ko ari kabucura kanjye. Yego bamucura we. Bamucura kuko barakira. Aka niko kazanshyira. Mama ejo nadatunda ifumbire nanjye nawe nzatura. Ntacyo azagutundira rimwe. Ariko genda ukuremo imyenda. Ntabwo nzaritonda. Niba ari ukujya kureba abo banyamuhanda. Oya ceceka nawe ari ceceka. Mwakoreba ukuntu dukuremo ino myenda. Izi nkweto zavuye he? Ntabwo ari mu byo nkora. Oya nta ni wese wazinguriye. Si mama waziguze. Yaziguze ryari? Ntabwo subizi ko ari wowe waguhaye amafaranga. Ntabyo se watureba. Sinzi n'ukuntu. Genda urebe. Jya kureba uwo muntu urimo gukomanga. Reka ubutesi. Mama, ukuntu Ninde? Ubwo ni babasabiriza. Mama, twatanze kuvugana naraje. Mani. Suwe tuzamenya ko turagufasha. Reka mpaguruke. Mwe mwana wa yo. Twatwaye tukubwana mwewe. Ariko amahanga nuko se wabaye. Mbasha yabaye mwiza yarakomana we. Wabaye ikiboke. Ariko ni heza, amahanga ni heza. Arashaje. Aho sari ari papa ari. Aba ari yagiye aba ari munsi na. Yagiye mu kabyeri ke ndamuzi. Oya. Ndoga nayimuciye. Yarayiretse. Nayimuciye. Warakoze. Umva mwa. Genda unzanire turiya tuntu nihe. Genda unzanire. Aho se tuzarangiza guhoberana ryari? Umuze ruzashira mfite igihe kinini mu Rwanda ntabwo nzasubirayo vuba. Yego. Ubu tuzakubona buri wese uzajya usohokana. Narabyibushye. Nari narakumva. Nibwira se gutunga ifumbire kika. Enda mwana wa. Ariko nitwo unsanganye. Urumva? Utuntu muheruka kera. Se mu mahanga bibaye. Mu mahanga hari utundi tuntu tutameze gutya imbere tuba ari umweru. Nyine mu mahanga habaye ibyaho no mu Rwanda tukagira ibyacu. Ni nk'igitoki cy'imahanga. Igitoki cyo mu mahanga baragihata nk'inkashi y'ina urayizi. Igitoki cyo mu mahanga barya nk'inyamunyo imahanga kiba kimeze nk'inkashi. Mwese utego azatujyanye. Ko nta cyayo makashi. Azatujyanye nabigize. Kajya hanze. Ngaho nimubaze mukuru wanyu ukuntu yatundaga ifumbire. Mbabwira gutunda ifumbire mukabyanga. Mbabwira gutunda ifumbire wowe ukigira kabucura. Nimumubaze singuye araje. Uyu si we. Mama uriya ni gucura mujye mumureka yitetere. Ariko gucura ni ibigora. Oya ugura mukandamiza ndakumva. Ifumbire njyenyine. Wowe wakundaga kugenda n'ubundi wakundaga koza akarenge. Ariko mara yanjye. Mama arabibwira ngo ifumbire njyenyine uyu nguyu ahari njye se nabimubwira. Akira nkwihe bimaze. Uyu ni mutesi wa mami. Najyaga mbimusa ngiye mbaye iwanyu. Oya nawe subiza ko ngukunda. Subiza ko ngukunda. Simbizi ndabona warahindutse. Akira. Ese mami. Ubundi ko niba twaganiriye byinshi nibagirwa kukubaza musaza wanjye ameze ate n'umugore we? Ego baba. Ni iciro ry'imigani ku gasozi. Ikizi. Ni iciro ry'imigani. Habaye iki? Nose ntubizi. Sinzi ko nasize musaza wanjye yitonda ariko ibi byo simbizi. Habaye iki? Uzaba ubimenya. Oya mami mwicisha amatsiko mbwira. Impamvu mbikubwira reba imyaka 7 irashize. Si wasize hashije imyaka itatu. Ikibazo kiri ku muhungu se cyangwa kiri ku mukazana? Kiri kuri musaza wawe. Kandi ntumbaze byinshi, wowe uracyari umwana ntabwo. Ariko wansobanurira. Uracyari umwana ntiwaguze ibyo ari byo. Basi reka nkubwire, reka dupange tuzajye kumusura njye na sister. Nawe tujyane tujye kumusura, ngiye mwibariza ikibazo afite nimba we wakinisha. Ntacyo tuziteranya nk'umuryango tugende. Ariko rero uvuye hanze uzagura akantu. Ahubwo ndakagura mu kanya. Uragura akantu ntabwo twagenda. Mu kanya turajya out. Yego baba rero ngayo nguko. Sinumva uzanye andi mahangara. Nimba ari amahanga, nimba ari amahangaro, nimba ari amaki. Ni wa wundi umuconoje, ni wa wundi. Reka ibyo tubyihoreye tuzabirangiza. Ngende ndashaka kubanza kumenya ikibazo cya bro, umusaza wanjye, nicyo nshaka kubanza kumenya. Mwana wawe imahanga hava izuba nk'iri ngiri rirava, ariko ntabwo ari cyane. Imahanga dukunda kuba twicariye ku mbaraza, ubushyuhe bwakwica nta kazi ufite, ukigira koga mu mapisine, ibintu nk'ibyo. Uradusohokana se? Ndabasohokana, ndabajyana. Umva reka njye kurambura ikafi icyo watuzaniye. Noneho barasohokana, ndajya nditambika ku migongo yanyu ko muri batatu, ntabwo ndagenda n'ibirenge. Oya ndabajyana ku mama, suzi ko mfite perime, ndabajyana. Byose birimo ndayifite, narayibonye mu kwa gatanu. Yego mwana wa kwiga ni byiza. Ubwo urumva ifumbire itagize umumaro cyane rwose. Ifumbire igize umumaro. Ndabona bene wanyu barimo kuguhengereza do. Bafite amatsiko. Bagiye kure cyane abazanye. Bafite amatsiko, genda ubapfundurire urebe. Mwana we, abavandimwe se urukumbuzi rwabo warushobora. Ngaha nimugende mwihere. Nanjye se murampamagaye, reka nze reka. Mwiriwe. Mwiriwe muteze. Ndabona rero igihe mwacyubahirije, reka tube twatangira. Nena tumwumvirize mubwira ko mbakeneye. Nta kibazo mwaba mwifuza kuba mwambuza se? Nshaka ko tuganira. Ntabwo ibibazo byabura. Aho rero musase inzobe tuganire, ntimugire icyo mumpisha, nanjye ndi hano kugira ngo nkemure ibibazo byanyu. Sibyo? Nanjye muyobozi mba ku muhanda. Nabuze akazi, nta kazi ngira. Nkawe nturi umuyobozi, ariko nkawe uri umujyanama w'ubuzima kandi ukaba ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, ntacyo wamfasha rwose. Akazi narakabuze, nirirwa mbuyera ku muhanda, mbega ndi ikirara kiri aho ngaho, nta kazi ntiwamfasha. Nagufasha akazi se ko baranababwira mujye mwihangira. Ibyo se warabigerageje? Birabaze byaranze, ndahanga imirimo nta kintu ngira. Ntacyo none ugambwira izina ryawe, nazagusabira n'akazera ku kigo nderabuzima ukajya ukora n'amasuku. Witwa nde? Nta wundi. Rero muyobozi, ikibazo wowe. Nari maze iminsi nyine ntwite, ndatwite nyine. None umusore wanteye inda, nyine twari dukundana nyine. Nuko nyine yantera inda, nari mwizeye none yaranyihakanye. Rero nyine kugira ngo mungire inama, ese nyikuremo cyangwa nyikuremo? Aho ngaho reka ngusubize, kuko nanjye iki kibazo nahuye nacyo mu minsi ishize. Nari mfite inda ariko mbona nta mutwe nzayibyarira, kandi mbona umutwe wayibyarira ntacyo azamfasha. Mbona nta na gahunda afite ko nkimara kumubwira ko ntwite yahise akoraho telefone sinongera kumubona. Njye negereye nagannye abavuzi bampa umuti wa kinyarwanda ndawunywa inda ivamo. Ubwo nawe ndumva inama ariyo nakugira, nawe wajya gukuramo iyo nda ubuzima bugakomeza. Oya kandi nawe kamwungana aho ngaho, iyo nama yo nanone ntabwo nayimugira. Iyo nama ni mbi cyane. Uzi ko buri ushobora kugenda bakabaga umuti ukayinywa ikavamo, ariko ukaba wahwana nayo. Oya ntacyo azaba. Oya uramfata nkugira inama. Wowe ejo kare kare uzazinduke ujya ku kigo nderabuzima bagupime barebe uko nyine umwana ahagaze, mbese bagufate n'ibizami by'amaraso n'igihe waba warananduye. Ese umwana azamurera we, azabasha kumurera wenyine? Azamurera kandi bizashoboka, bizakunda rata. Uyu wowe wagize amahirwe uragenda uyikuramo ubona uvuye amahoro, ariko biriya bintu havamo ingaruka nyinshi cyane. Ese urumva ko batwite intege nkeya bazaba bafite, urumva azazigira. Iki gihugu cyacu aba bantu nk'aba ngaba kibitaho cyane. Nk'ubu ngubu hari inkunga y'ingoboka ihabwa abagore batwite b'umuryango ukennye. Nkawe nk'ubwo ngubwo ndaje mushyira ku rutonde rw'abahabwa inkunga y'ingoboka, hanyuma amafaranga ndizera neza akazagufasha. Hose ibyo hari ikibazo? Ahubwo njye ndumva yayikuramo. Hanyuma akazabona akazi. Katwikomereze rasi, ndumva ntabyarimo. Mbwira. Nanjye mfite akabazo muyobozi. Ikibazo cy'ubushomeri muri uyu mudugudu wacu kiratuzengereje. Nanjye mfite ubushomeri, nabuze akazi, narashakishije ahantu hose ariko narashoboye. Reba nk'ejo bundi, kubera ubushomeri nifite, ejo bundi nashimuse umuntu telefone, ijisho bari barikuyemo. Mwambabariye mukanshakira akazi, niyo najya mbatwaza amarebe ariko nkabona akazi, ibi bintu rwose nkabivamo. Mumbabariye mwafasha. Ibyo ni byiza cyane ko ufashe uwo mwanzuro wo kuvuga ngo yaba ushaka gukora ukava mu bintu by'uburara bwo ku muhanda. Urabona kuba ku muhanda bari guteza ibibazo hirya no hino. Dore nanjye ejo bundi baranyambuye rega, wasanga wenda uri no muri abo ngabo, ariko nagufasha, sibyo? Hari akazi impande n'impande, wakora ikiyedi, wagira ubuhe, ariko mbwira amazina yawe nawe ntacyo nkwandike, ninkabona nimba iyo nama rwose ukomereza aho rwose. Nyandika rwose, akazi ndagakeneye, ntabwo nkeneye kuba ikirara cyo ku Oya, nimba n'abandi bose bameraga nkawe, nta wundi muntu waba ufite ikibazo. Ese muri ubundi kuba muri abayobozi igifu kirabibera? Ntabwo ukwiye kuvuga gutyo. Kuba turi abayobozi mugomba kutugezaho ibibazo byanyu tukabikemura, sibyo? Ubu nanjye ubu ahangaha nicyo kintu cyanzanye ahangaha, sibyo rata? None se mwamwe nk'abayobozi iyo mwifashe mukicarira mu rugo mugahamagara abantu ngo baze ngo muhurire mu nama, ntimufate umwanya ngo mugende mu mihanda muhure n'abantu mubafashe aho bari mu mihanda. Ubu hano hantu uburuza abantu bari kwicirwa n'inzara hariya mu mihanda bateye bataye uko bangana. Erega ntabwo buri muntu uwo ari wese avuga ngo igihe umufasha, namwe mukanguke, sibyo? Mukore, hari imirimo hanze ahangaha impande n'impande. None se abana bavuze ngo baratwite cyangwa bazikuye, kumubwira inama ngo areke ngo azayibyara, nk'ubu mwaba utamushakiye akazi umugabo we akamuta akamwanga, ubwo ubona uwo mwana yazamugenda. Ariko namugiriye inama. Si nkanjye, sazaba nkanjye agakora Oya, namwanditse ndamusabira inkunga y'ingoboka ihabwa abagore batwite, hanyuma bamuha amafaranga nawe azaba yagira gute, yacuruza n'agataro, yagira ntabwo ari ikintu yakora. Oya, abayobozi namwe muri abatekamitwe. Ntabwo abatekamitwe. Ngaho njyewe bakwizima dore n'uyu nguyu nawe. Njyewe nkubwira ikibazo nifitiye, njyewe ikibazo nifitiye nyine, njyewe nshaka, njyewe nshakira akazi. Akazi mbwira nawe nta kibazo, akazi ntabwo kabura, kuko njyewe ariko wihane, ndabona ibintu nko ku maso wagira ngo utumura n'agatabi. Kuko njyewe buno njyewe mbonye n'umuntu, njyewe niyo telefone yawe nayikwaka nabishyuye. Ahubwo nakubaza nyine, ufite gahunda yo kuba wakora akazi cyangwa ufite gahunda yo kuba waguma mu muhanda? Ndayifite, naje hano se kumara icyumweru, nari nje kureba ko kuba uri umuyobozi w'ingegera nk'abandi. Ntabwo ari icyo ngicyo, njyewe ndi umujyanama w'ubuzima kandi ibintu byose nimba nshinzwe ubuzima ni ubuzima nyine bw'abantu. Ndizera ko rero ugenze neza, wowe nkawe inama naguhaye ntiwayumvishije, hari ikibazo nawe kandi. Ariko muyobozi nimutamfasha nzabiba nzabamara, kubera ko ntabwo nzaba ku muhanda nicwa n'inzara. Humura turabikemura, tuza kwikemura ubwo nabashyize mu ikaye byanyu. Rero sinzaburara kandi mbona ufite ishakoshi. Mwese ndumva byagenze neza. Hari umuntu ufite ikibazo? Ariko muyobozi njyewe reka nkubwire, wallahi njyewe nutankorera ibintu nyemereye, njyewe n'inzu yawe nzayitora. Oya se kandi ubutaha mubumure mwese tuzahura mfite igisubizo cyanyu cyiza. Ngaho rero maze mwirirwe. Mwirirwe neza. Yego, twizeye ko uzaduha igisubizo cya nyacyo. Yego, umwana aza kubikemura. Ibyo twavugaga si ukuri. Mani, njye nari nzi ko umukazana ari we utabyara, ntabwo nari nzi ko ari umugabo. Ukuri kw'Imana yo mu ijuru, kubeshya ni icyaha. Umugabo we ni we kiremba. Ndabigira neza. Nuko nyine niba njya bumva yavuze nawe ajya abyemera, neze natwe ko twabyumvise kandi nawe tukumva yabyivugiye. Ikibazo kuva ngana uku sindabura, nta rubanza na rumwe ndajyamo. Kenyera ukomere rero, kenyera ukomeze tugende tuburane. Ankoze ubu ngiye gusenya. Oya humura, ntabwo turi busenye kuko uriya mukecuru ntabwo yadutsinda. Ugomba kongera inama. Njye nta yindi nama nakugira, twavuze ugomba kongera inama y'ibyo tuza kwiregura kuri uriya mukecuru. Oya nta byo kwiregura, twavuze ibiriho sheri, wigira ariko badutumye tugomba kwitaba. Turitaba rwose ni byiza. Nese turamushinga turakora iki? Nta kindi turajya tuvuga ukuri ko byo nyine uko natwe twabyumvise. Si twabyumviye abyivugira avuye gusoroma ibigori avuga ko abajura babonye. Kanyamugabo Angelica nishyiramo akanyamugabo nta kibazo. Umva nkubwire, kenyera ukomere, umuntu yigutera ubwoba. Okay sawa, reka tugende. Reka tugende. Se muke. Mukecuru, ejo nahuye nawe uri ku muhanda ba bakobwa bari kugutonganya ngo wabyaye umwana w'ikiremba, koko nibyo? Nawe warabyumvise? Yego. Warabyumvise? Yego. Wari uvuye he? Warabyumvise? Yego. Abo bakobwa urabazi? Yego. Urabazi? Ngiye kubagutuma, sibyo? Akira bombo y'agati. Genda ubambwire uti mukecuru arabashaka, kandi niwe mushaka, sibyo? Uri kuntega amatwi kandi mwana wose ko tujya tubyumva kimwe, si umwe urabazi? Genda ubambwire uti mukecuru arabashaka. Reka ngende nirara akabona. Yes, reka njya nkwemera. Biteze amakuru mbabonye nabashaka. Mu rugo twari tubizi. Sawa ntaribi katugereye. Mukecuru nyine twari tugusuye, turaduhaye n'umuhungu wawe, tubwira ko dushaka. Ni amahoro? Nabashakaga. Ni amahoro ariko oya nta kibazo. Iki ntacyo uguze? Aho ubundi ko nta murimo gukora. Oya nta kibazo mukecuru, urabizi turakubaha. Wanaweza mushyira ibirenge hasi ntibifate. Oya, birafashe. Bifashe hasi. Abakobwa banyuze bangana bate? Barakoze pe. Bajya kuvoma. Cyane rwose. Abagabo banyuze baraba. Nabo baraba. Ariko wowe ko ndeba uza mwifatiro. Mukecuru jyewe ukuri ni uko nakubashye, urabizi ndanakubaha. Weho ndabona umeze nk'ufite ubwoba. Ariko umuntu uje iwanjye nta bwoba, nta bwoba. Nicyo tugukundira n'ubundi ngo uwo muntu mwiza. Rwose mukobwa, amagambo wambwiye uracyatekereza? Amagambo nakubwiye? Amagambo wambwiye. Amagambo nakubwiye mukecuru. Amagambo wabuze urayibuka. Genda ukakubaza byinshi byinshi. Njyewe uribuka amagambo wambwiye? Ameza uribuka amagambo wambwiye? Mukecuru reka nturwane mukecuru, uzi ko wabifungiye. Hagarara. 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 Aha ndi iwanjye noneho ntabwo ndi kugasa. Oya we. Nyine twibutse wowe nyine twibutse. Okay, ngaho icara tubisubire. Icara. Undi iwanjye nshobora kugushyira mu mwobo. Ngaho icare nyine. Ibyo wavuze urabyibuka? Nyuma yo kubyibuka urakora iki? Nyine icare tubiganireho. Mukecuru twanabiganiraho. Reka nkubwire. Twarakubabaje ndabizi, sibyo? Ariko nawe ntabwo wantora umujinya ukanakurira. Ahubwo reka nkubwire. Ubusanzwe nta kintu nyine mba nguhaye. Karemba aripfukamishwa. Ugiye kuvuga dawe uri mu ijuru se cyangwa ndakuramutsa Mariya? Ndabona ko byakubabaje ko umuhungu wawe ari ikiremba. Yego nkuko narangije nyuma y'imbabazi narangije kubashyira mu buyobozi. Oya ntabwo byakunda. Ubuyobozi mvugo nyandagazi irahanirwa. Ntabwo byakunda. Imvugo nyandagazi irahanirwa. Byarengwa ntabwo wabikora, ntabwo wabikora. Imvugo nyandagazi irahanirwa. None se ko uradufungisha ngo nguko iki ko? Ufungisha ni wowe utise. Tubabarire. Ngira ubumuntu. Ntabwo nabafungiye, ariko nyuma yo kubikora kubivuga umugabo turamubwira ko tugiye. Ibyo birabareba n'iminwa yanyu, muvuga ibidakwiriye ntabwo bindeba. Ngaho ngenda mva imbere muvuga ibidakwiriye, mujya muvuga ibikwiriye. Aha no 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 no. Imbabazi nzazibahera imbere y'ubuyobozi, imbere y'ubuyobozi. Ngaho ngaho ugenda upfukamye nugera hariya ndazikura. Ngaho haguruka ugendeyo niba utabishoboye. Mva imbere hejuru vuba. Mukecuru mbabarira pe, tubabarire. Wanze kuva hano upfukamye ugere nawe ari wowe ntabwo wabikora kuriya, ariko tubabarire nimba ugira ubumuntu koko. Tubabarire. Ngira ubumuntu nzabaha imbabazi ndi imbere. Tubabarire wigenda mu gihe wigenda, ariko si umwana tubaye abande we. Ubwo yavuze ko umuhungu wanjye ari ikiremba, ugiye no gusigara mu rugo rwawe. Ngaho mukecuru wambaye. Ngaho ikomereze. Bangiriye nabi mama, papa ari ako se mugabo wanjye mwiza, twapfuye iki kugenda uganira? Ariko rero buriya ino urabona nubwo nagiye, ariko ureba ukuntu inzara yatujyaga mbese. Ariko se inzara yaranjyaga ngumva njyewe n'uwambwira ngo share fonzi ngigurishe nahita ngitaga, nuko abana batabagurishaga. Rero nawe nubu ndagushaka nkakubura ngagukumva, iyo ndyamye ntekereza wowe. Mfite na telefone nabuje nguriya agatelefone. Yego, aka ngaka. Agatelefone dango ntakiterambere. Yewe, uzi ko naringize ngo byibuze ugeze ku rwego nk'urwanjye wabonye, ariko nzi iki kintu wakibonye. Cya kindi bajyaga baragira nka gutya si ni telefone wabibonye, ariko ndakatwigira ingiri. Ariko rero umugabo wanjye rwose ndagukeneye. None se rero nyine rero naje ubundi bambembaga 5000 kumva, noneho umbaze ngo noneho kubera umukobwa wa mpamvu igihugu cyaje akimujumbira nyine kimutera inda. Ariko ubwo si wowe abandi ma aye wowe, ariko ko ahubwo nyine umva ngiye gukomereza kugira ngo nakubwire, noneho umuteye iyo nda ngo nibyo byatumije mbese mbasha kuba naba ngumukira arangije mabuja ngeraho muri ceceka. None byakomeye umbaze byakomeye buno ndi guhembwa 12, none 12,000 urangeneye ngo umaze iki? Wareka nganga manza nayatonde. Ngiye nshaka kukubaza, si wowe wamuteye? Nawe usize barakunaniye uje gutenda bakwasohoye. Sinamuteye, nabanyongeza n'amafaranga. Ariko ndanzira. Reka nkubwire rero. Wajya wararoranye kuva kera. Oya, ni wewe wamuteye inda kuko nakunaniye. Bakongeje amafaranga se mu buhe buryo? Inzara nari imaze kuyishira. Ariko ibaze ko kuza amafaranga ngiye nsigaye nkora nubwo wansize mu cyaro. Ubwo wansize mu cyaro ngo nzajya mpinga. Buretse ibyo tube tubiretse, ndibutse. Ibintu byaga amatashi ni iby'iterambere. None atari iterambere. None si ibintu by'abapfumu byo kugenda ugapfumaguza ugacunaguza. Wabibwiwe nande se ko nagiye gucunaguza? Nubwo utaruzi ahantu hombaga, ariko njyewe ago makuru bangezeho ngo ujaga mu bapfumu. None se ubundi reka ngo ntabwo ujaga mu bapfumu. Ubundi ndamutse ngiye mu bapfumu ikosa mfite ni irihe? Ese ushaka kumva inzara, ushaka kundogesha. None se reba igihe gishize tutari kumwe, kandi ni wowe mugabo wanjye twarabyaranye. Ngiye mu bapfumu njye numva ntakosa mfite, kuko naba nshaka ko ugaruka ukangarukira. Wagiye mu bandi bagore utangiye kubicisha hirya no hino, umukobwa kwa mabuja ngo aratwite. Jewe mbana ndiye inzara sinakwica, keretse batazindutse abazindukije ntabwo njye nakizanye nawe mbaye inzara. Izina ry'Imana yo mu ijuru. Njye cyo nshaka rero umugabo wanjye nshaka kugaruka mu rugo. Ushaka ko ngaruka? Abana 12 mbitsibe ngaruke. Akibaza 12,000. Use 12 ubwo uyigejeje. Rero kundi inzara yanjyaga ikangeje mu rukagira ngo hanyuma se ugeze kuki? Nta kibazo rero kamubwire sibyo. Ndabaza mabuja nyine wowe ugiye gutaha urukumva turahita turagenda ukuntu turabinonosora, mabuja nabyemera abona nje igihe uzabona nje nyine ngahita nza, ariko ukajya uragamba ngo amafaranga. Reka nkubwire mugabo wanjye rero ibintu ukuntu tugiye kubigenza. Nanjye nabonye akazi, urabona ko nahindutse, ubona nyimeze nka mbere wansize se kuki? Ubwo waransize ati kari akagore ndakaretse. Kubonana na za myate zaravuye. Nawe urabibona. Ati akagore ndakaretse nako mu cyakazajya kiruka gahirika. Nanjye kubera Imana yahisemo akazi. None tubyanzuye gute? Ukuntu tubyanzuye ugiye kugenda ubwire nyoko, sibyo? Ati ngiye nshaka gutanga asanga umuryango wanjye. Amasaha y'ibyorezo. Tantine! Karame mabuja. Wazanye bya bintu nakubwiye ngo utegure. Ubwo shona ese ntabwo uri bujyemo? Nta kibazo, mubanze murye ngenda garuka mu kanya. Akira aka ngaka shu, akira aka ngaka ukarye. Shona bikoze neza, uri umwana mwiza. Urakoze mabuja. Areba uno mwenda umeze gute? Mwese. Sha urakabye, ntabwo ngenda numva ibintu byose umbeshya. Ibintu byose umbwira uba umbeshya. Kanjye pasi. Bose, ayiwe uzi ibibaye. Mbonye umuntu hariya hirya wa mugore wawe. Uwuhe mugore? Ngwindaye wazanye muri uru rugo ngo umva uwuhe mugore? Hariya hirya kuri uwuhe mugore? Wa mugore wawe wirukanye niba ari hano. Ufite undi mugore? Aha wait. Ni uwuhe mugore? Nyine. Aha wait. Aha wait. Wait, ni uwuhe mugore ratushe? Nyine. Baza bose. Aha mbabarira, urashaka iki kugira ngo umbwire ayo makuru? Oya mabuja no. Oya mbabarira umbwire. Ntacyo, baza bose. Uwuhe mugore? Bose mumbabarire ndagiye. Nibyo ngibyo nari mbwira uwo mugore. Amakuru y'umugore numvishe ni aya nyayo. Ntabwo numvise neza, ni uwuhe mugore? Uwo mugore kutari warigeze umumbwira. Uriya mwana ntabwo azi ibyo ari kuvuga. Urabona ameze neza. Uriya ari umwana urwaye mu mutwe. Nese yigeze wumva asobanura umugore? Uzi ko ariyo mpamvu nakubwiye. Uriya tumaranye iminsi hano ngenda muzi afite ikibazo cyo mu mutwe. Ntabwo niyo mpamvu ejo bundi nari ndi mu cyumba nkabona mu gatiwari harimo impeta. Iyo mpeta nyikubajije uri kumva urambwira ngo iyi mpeta ni umuhungu w'inshuti yawe wayihasize. Kumbi ni y'uwo mugore mwari mwabanaga wajyaga wambara. Ayo makuru ni aya nyayo. Oya uri kumbeshya, nkubwira ngo uzane famiye yawe hano ukabyanga, nta nshuti yawe ijya igera hano, nujya wemera ko inshuti zanjye zihagera kubera ko uzi amabara wakoze. Umva sheri, nkeneye amakuru y'uwo mugore, nutayambwira ntabwo turi umva ntabwo bivamo. Please nkeneye amakuru ye. Reka njye kubaza tantine. Umva sheri. Tantine!